Dani. Yo. Shoot yatangiye ryari ko amasaha yagize yaratanu? Nta kunyita Dani, izo ndi daddy. Daddy. Nta bintu ubu ni daddy. Daddy wacu. Kiramani ntabwo akiri daddy, ninjye daddy. Kiramani yarahombye, ninjye daddy, mugomba kujya munyita daddy. Ninjye mugomba kwita daddy, Kiramani yarahombye. Bande? Urashaka Ariko wa mukaritasi. iki? Eh? Bande? Ninjye kuvuga ngo ni umukaritasi. Sasa. Sente, aka kanya urirukanwe muri timu yanjye, urirukanwe. Urirukanwa se wagaserebende we, uravuga ngo bakwite daddy? Urirukanwe, ndekura. Ndakurekuye, ariko subutu ntiwongere kuvuga ngo bakwite daddy. Aka kanya Icya mbere, urirukanwe. caca sota. Urirukanwe. Siba. Urirukanwe aka kanya. Unyirukane, ariko ndasiga ngo usubire. Sawa, umvire muri timu ugende. Kajya, kajya. Utanyise daddy aka Bakwita kanya. daddy kundi ufite n'imbwa zihaye. Niwumva se? Niwumva? Okay, sawa. Imbwa zikunguye. Wagabanyije Mayira. Mayira, wari umufigira, ubaye main actor. Wari umufigira, ubaye umu main actor. Wowe urirukanwe, Mayira aragusimbuye. Daddy, daddy. Sawa, okay, unyise daddy. Daddy. Okay, wari umufigira, nawe wari umufigira, ni wowe ugiye kuzajya uhemba abakinnyi. Sawa, Manager, manager. uyu nguyu niwe ugiye kuzajya yandika abakinnyi bashyashya, niwe ugiye kuzajya bahemba, uri kumva? Niwe ugiye kuzajya nohereza amafaranga ahemba abakinnyi. Uwemeye kunyita daddy, akaboko hejuru. Daddy! Utemeye kunyita daddy, kwa nyina mu n'umugongo. Mishu, akaboko kari hasi, kari hejuru. Jya ku ruhande, jya ku ruhande, baguhemba nyine. Sawa, ntabwo nguhereza amafaranga yawe, utahe. Yampereza nyine we, bakwita daddy, umuntu ureshya n'ifundi we, ngo ntibakwita daddy. Iyi nda, ntabwo ubona inda, ntabwo ubona inda. Mpemba ntakujibura. Ntabwo uri kubona inda. Ntabwo njye nakwita daddy njye. Mpereza, mpemba, mpereza. Ngo Iyi minsi ko ari ugucinya inkoro. Yamenye, ntabyo gucinya inkoro muzeyi yawe. Ngo imbwa zihunguye ivu, ngira ngo ni imbwa. Ihungu ivu nyine. Ngo meze nk'agaserebende. Byonyine urareshya n'urukweto rwa Kiramani. Mpemba, ariko mba amafaranga yanjye ntabwo yagiyeho. Yaguhaye. Ntabwo yagiyeho. Ariko se Se daddy wacu, uramubaza iki? Waretse akatwihera akazi. Tonde madamu.